tubahaye ikaze mu kiganiro ubuzima buzima tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima aho zidusobanurira ku ndwara nyinshi zitandukanye zibasira ubuzima bwacu bwa buri munsi zikagira n'inama ku waba yarahuye n'ikibazo cyo kwandura imwe mu ndwara twavuzeho kugira ngo abashe kubungabunga ubuzima bwe bwo kuzima ahubwo arusheho kugira ubuzima buzima. Njye wakibateguriye kandi nkaba ngiye kukibagezaho ni Imana Ishimwe Renesa Diki. Kuri kamera tukaba turi kumwe n'abakunda gusenga Joseph Patrick. Niyo mpamvu twabazaniye muganga w'inzobere mu ndwara zo mu kanwa. Reka tumuhe ikaze yibwira abadukurikiye abasobanurire n'icyo abahishiye. Tubahaye ikaze muganga. Nk'uko mbere cyacu icyo dukora ni kuvura abantu bafasha indwara zo mu kanwa. Dufite abaganga benshi ariko ngenda umwe mu baganga bakora aba nitwa Mbonimana Michel. Amatungo ni dental surgeon muri mu Cyongereza, hano muganga w'amenyo. Amaze hano imyaka nk'iyi itanu mukora. Murakoze cyane dogiteri. Noneho twagira ngo noneho mutubwire, tubona abantu barwara amenyo indwara nyinshi zitandukanye ku menyo, ugasanga hari abantu batobotse amenyo. Mwatubwira muri make nko ku ndwara mwakwa kundi umuntu arwara iryinyo ugasanga byarafukutse, mukatubwiraho muri make mukatubwira indwara mukayisangiza abadukurikiye bagasobanukirwa. Murakoze cyane. Akenshi usanga abantu iyo tuburebye indwara z'amenyo akenshi twibanda ku menyo gusa. Indwara zo mu kanwa rero ni nyinshi, hari kubora kw'amenyo cyangwa kubora kw'amenyo aribyo bita dental caries cyangwa se caries dentaires cyangwa tooth decay. Iyo ni indwara cyane abantu benshi bakunze guhura nayo zikunze gufata amenyo. Hari n'indwara zifata ishinya kuko mu kanwa tubona amenyo, hari ishinya, hari n'ururimi. Ubwo rero hari izifata amenyo, hari n'izifata ishinya, hari n'izifata ururimi ndetse no mu muhogo. Ariko izifata amenyo ni caries dentaires, niyo ikunze abantu benshi bakunze kurwara. Hari izifata ishinya, ishinya ikabyimba, igatukura, ikava amaraso ndetse rimwe na rimwe amenyo akagiraho akanyeganyega ngo biba byinjiye mu igufwa akanazavamo nyuma umuntu atayitayeho. Izindi ndwara hari indwara zo kugira umwuka utemizwa mu kanwa ibyo bita halitosis mu Cyongereza. Hari indwara zifata muzitsa zikaza zitambitse zigateza ibibazo umuntu akabyimba, musaya zikateza infection, ishinya yatwikiriye muzitsa ikabyimba aribyo bita pericoronitis. Hari n'abantu bafite amenyo ameze nk'aho ashiririye cyangwa se arimo amabara aribyo bita fluorosis, biba byaratewe n'amazi aba arimo umunyu mwinshi witwa fluoride. Hari indwara nyinshi rero zo mu kanwa, ubwo nizo ni nkeya abagore ashobora kubabwira duhura nazo cyane ndetse n'abanyarwanda bahura nazo. Murakoze cyane dogiteri kutubwira zimwe mu ndwara zifata mu kanwa muri rusange abantu benshi bakunda guhura nazo. Twagira ngo tubabaze nka gutya nk'abantu badukurikiye ushobora kubona ukabona nk'umuntu iryinyo rye ryaratobotse, ugasanga bamwe yaratobotse ahandi, bamwe yatobotse hacukukamo imbere, abandi yagiye atoboka ahungukaho gatoya. Noneho mwatubwira muri make niyo ndwara yo gutoboka kw'amenyo, mbese yabiterwa n'iki? Mu ndwara nababwiye, iyo nababwiye cyane ikunze kugaragara niyo bita caries dentaires cyangwa se dental decay, ikaba ifata abana n'abantu bakuru n'abasaza, abantu bose. Ku bana ikunze kugaragara cyane kubera ko abana bakunda kurya amabombo, ibintu by'amasukari. Ubwo ngiye ku kitera iyo ndwara bita caries dentaires. Nk'uko babivuze, amenyo atangira kuzana amabara cyangwa se atangira gushirira, hari igihe atangira kuba nka shokora nyuma akazagira akaba umukara, cyangwa se mu mujigo wa muntu wari muto cyane ukagenda uba munini bigatuma ukabona iryinyo ryatangiye kubora aribyo byita tooth decay. Ubundi kwitangira mu kanwa, Imana yaduhaye yashyizemo udukoko niko navuga bakteri. Muri bakteri zimwe zibamo inyinshi zidufasha mu igogora cyangwa muri digestion,
ariko iyo zibaye nyinshi ziteza ibibazo mu kanwa. Muri zo hari izo bita streptococci, mutans cyangwa se lactobacilli. Izo ngizo zikunda amasukari, ibintu by'amasukari, ibinyamasukari. Iyo umuntu ariye ibinyamasukari cyangwa ibiryo nta borose, za bakteri zibona uburyo zirya cyangwa zidijera bya biryo biba byasigaye mu kanwa, noneho zikabyara imyanda yitwa acide. Iyo acide niyo igenda igatobora iryinyo. Niba umuntu afite akobo gatoya, ya acide iragenda ikajyamo cyangwa za bakteri zikinjiramo, ya acide ikagenda imunga iryinyo, wa mwobo ukagenda uba munini buhoro buhoro, na bya biryo byatangiye kubora bigatuma iryinyo ribora. Ubwo rero kugira ngo iryinyo ritoboke hagomba kuba hari iryinyo ubwaryo, bakteri, izo bakteri zabaye nyinshi mu kanwa, ndetse n'ibinyamasukari. Noneho n'igihe, uko igihe gihita nibwo ibyo bintu bishobora gutuma iryinyo ritoboka. Ku bana rero, abana bakunze kurwara uduhinja bane imyaka ibiri itatu bakabaha amasiro. Ya masiro umubyeyi cyangwa muganga yandikira umwana abamo amasukari. Iyo umwana bamuhaye siro, kuko n'ubundi abana ntibakunda ibinini ntiyanakinywa cyangwa kirya, niyo mpamvu babaha amasiro aryohereye kugira ngo bakurikire ko agasukari babashe kurya kunywa na wa muti. Ubwo rero wa muti ushobora kugira ingaruka ku menyo mu gihe umubyeyi yahaye umwana iyo siro ntamuborose cyangwa ntamunyuguze n'amazi menshi. Urumva ya sukari iri muri siro iragenda ikagaburira za bakteri ziri mu kanwa, zikaba nyinshi zikabya acide, ya acide ikagenda imunga y'amenyo y'abana, ugasanga umwana asigaye afite utwinyo twashiriye. Nabyo bishobora kuba twabyita karidateje. Ubwo rero mvuze ku bana, no ku bantu bakuru ni uko, cyangwa abajene bakunda kurya amashokora cyane cyane amabiswi agahera mu menyo, ugasanga ya masukari agenda agaburira za bakteri zigateza ya acide izateza ibibazo nyuma ariko guturuka kwa menyo. Uko tuyivura kwa muganga rero, dushobora kuwa mwobo kuwuhoma. Icya mbere umuntu araza tukamusuzuma tukareba uko bimeze, niba iyo karidateri ikiri hejuru ariko hari n'igihe iba ari umwobo munini cyane byarinjiye n'imbere, hari ubundi buvuzi dukora iyo umwobo wageze muri ntera y'iryinyo. Ariko ubundi iyo umwobo ari mutoya dushobora kurihoma hakiri kare, ndetse kurihoma nibyo byiza iyo hakiri kare. Ariko rero nubwo turivura umuntu ashobora kubyirinda. Kwirinda burya ndabizi mukora ibiganiro byinshi muzi ko kwirinda ibita kwivuza. Kwirinda indwara zo mu kanwa muri rusange biroroshye ni ukugirira isuku mu kanwa kacu, nk'uko umuntu akaraba akisiga amavuta, no mu kanwa kacu tugiye kuhakorera isuku nibuze kabiri ku munsi, bishobotse gatatu, kandi buri gihe nyuma yo kurya atari mbere yo kurya. Kuko nyuma yo kurya nibwo bya biryo byasigaye mu menyo ubivanamo za bakteri zikavuga ya binyamasukari byasigaye mu kanwa, kubera ko ya myanda yabyo byasigaye mu kanwa bikavamo, noneho amenyo agasigara ameze neza, na za bakteri zikavamo ariko zidafite icyo zatwara umuntu. Muri rusange rero kwirinda indwara zo mu kanwa ni ukuborosa neza kandi buri gihe nyuma yo kurya, cyane cyane burya nijoro, kuko burya umuntu asinziriye bya biryo byumira ku menyo, na za bakteri zikabona uburyo zibijera bya biryo biba byasigaye mu kanwa, ibinyamasukari zikabyara acide, ya acide akaba ari igenda itobora amenyo, cyangwa se rimwe na rimwe bikabyomeka ku ryinyo, turaza kubiwenda kubivuga nko nyuma, bikabyara abantu benshi bakunda kwita ngo ifumbi. Ni ibiryo byiyometse ku menyo bikamera nka sima, bigateza indwara zishinya noneho. Murakoze cyane dogiteri, utubwiye byinshi n'uburyo umuntu yakirinda iyo ndwara yo gutoboka kw'amenyo n'uburyo yandura. Abadukurikiye bakwibaza uburyo kavuga ati se mbese indwara yandura iriya yo gutoboka kw'amenyo ishobora kwandura, n'urugero wenda abantu basomanye nimba yakandura kubera twabonye ko iterwa n'amabakteri
utwo dukoko nimba dushobora kwandura. Ubundi izo bakteri zigenewe gufasha mu igogora n'indigestion, buri muntu arazifite. Gusa hari bakteri nyine nk'uko bivuze umuntu ashobora kwanduza undi mu gihe bagiranye nko gusomana, imibonano naka. Ubwo rero navuga ko kari dantere ubwayo ntabwo yandura. Ngo wenda niba ufite iryinyo ry'imbere rishiririye cyangwa ritobotse, ngo nuhura n'umuntu uyimwanduze nawe rya ryinyo rihita ritoboka. Oya, ni ibintu bifata igihe. Urumva twavuze ko kugira ngo habe kari dantere habe ibintu bine. Icya mbere ni iryinyo riba rihari, icya kabiri ni izo bakteri, ibinyamasukari ndetse n'igihe time. Ubwo rero niba mugenzi wawe uhuye nawe we yita ku menyo ye neza, akaborosa buri gihe, akayitaho, akagira isuku, ntabwo wa wundi ufite kari dantere yashobora kumwanduza. Kandi ikirutaho burya cy'ingenzi nko kwirinda indwara iyo kari dantere, biba byiza kwisuzumisha kwa muganga inshuro nyinshi bishoboka. Nibuze buri mezi atandatu, ubwo ni kabiri mu mwaka, birafasha cyane. Murakoze cyane muganga. Tukiri kuri kari dantere, iyo ndwara yo gutubuka kw'amenyo, muri make mwatubwira nk'ingaruka zayo, mbese ishobora kuba yakica? Murakoze cyane. Kari dantere ubundi ifata igihe, iryinyo ritangira kubora cyangwa gutubuka buhoro buhoro. Iyo hari umwobo uri inyuma usanzwe mutoya, ariko iyo utagiye kwivuza kwa muganga, wa mwobo winjira mu mutima w'iryinyo, aha haba harimo nere n'amaraso atembera. Burya buri ryinyo riba rifite ubuzima, amaraso aba arimo. Icyo gihe nibwo umuntu ababara cyane. Uko umwobo uba munini ni nako umuntu arushaho kubabara, yaba ibikonje, yaba ishyushye, akababara akananirwa kurya. Noneho iyo nere yafashwe, iteramo infection, itangira kubora ya nere, n'aya maraso akatangira kumira mu ryinyo. Noneho bya maraso na ya nere bikaba amashyira, bigahinduka amashyira. Ya mashyira rero abyara ikibyimba, cya kibyimba kiba kiri mu muzi, aho umuzi urangirira mo imbere. Icyo kibyimba rero utakivuje cyangwa se iyo utagiye kwa muganga ngo bakuvure, bikamara igihe kirekire. Ya mashyira ashaka uburyo asohoka, agasohokera mu ishinya, watinda ya mashyira agafata andi menyo. Kuvuga ko amashyira aba ari mu igufwa, agufwa rigenda ribora. Urumva niba igufwa rifasha andi menyo rikabora, noneho ugasanga rya ryinyo rimwe rifite infection ryaruje andi menyo mu igufwa mo imbere. Ku bantu batabiha agaciro, ya mashyira agera agakomera akabyara cyst cyangwa tumeri, ya cyuma ku bantu batagira isuku na gato mu kanwa, ishobora kuzahindukamo benign tumor, ibitaraba kanseri cyangwa malignant tumor, yabaye kanseri. Urumva iyo byageze muri kanseri nyuma, ugasanga abantu barabyimbye, yazanye ikibyimba ntakivuze, ahubwo kikabyimba kikanakomera, ugasanga umutwe wose, mbese bikazabyara kanseri nyuma. Urumva namwe ingaruka za kanseri abantu gato, birashoboka iyo umuntu atagiye kwa muganga ngo bamusuzume hakiri kare. Ariko ibyo byose babwiye bifata igihe, ntabwo bihita biba mu munsi umwe, umwaka umwe. Ni igihe n'ukuntu umuntu afata mu kanwa ke neza, ni impamvu nyinshi zibitera kugira ngo bizabere kanseri. Murakoze cyane Dr. Noneho mwabwira nk'abadukurikiye, kuko tubonye muri make indwara yo gutoboka kw'amenyo, mukababwira noneho hari igihe nk'umuntu ashobora, hari abantu bagira amenyo, ugasanga amenyo yabo haje ibintu bimeze nk'amamesa biza birakikiza, ugasanga n'abandi noneho bya bintu bisa nk'ibiri mu iryinyo imbere. Noneho mwabisobanura n'abakurikiye, mukabasobanura n'uburyo noneho kiba cyateye nk'ibyo bintu. Murakoze. Amenyo, ubundi akamaro k'amenyo twese turakazi, amenyo adufasha mu kurya, hari na adufasha ndetse anaduha n'ubwiza, adufasha kuvuga, afasha ishinya kutangirika mu gihe umuntu arya. Ariko noneho ibyo turya biradufasha mu buzima, ariko bikagira n'ingaruka ku menyo. Nk'uko nabivuze, ibyo turya bishobora kwanduza amenyo ubwabyo, bitewe n'ibyo ari byo. Kuko mu biryo usanga bashyizemo spices cyangwa ibirungo
bintu by'amabara turya amabara ibiryo biryoshwa n'amabara niko navuga iyo ufite ubona ibiryo by'amabara menshi ugira apeti niko navuga ubwo rero bya biryo turya bishobora kwanduza amenyo nk'urugero nk'abantu banywa kofi cyangwa ikawa usanga bafite utuntu tw'umukara ku menyo yabo ariko ujya kwa muganga tukakogereza ko kuborosa gusa ntibyavaho noneho ubwo ni uburyo bwa kabiri umuntu ashobora kugira amabara ku menyo ubwa gatatu hari abantu baba bafite amenyo ashiririye akaba ari mukuru ari kubona ariho amabara y'umuhondo cyangwa ya shokora icyo kintu cyangwa abo bantu cyangwa iyo ndwara iterwa n'amazi biba byaratewe n'amazi umuntu aba yaranyweye arimo gukura cyane cyane mu myaka itandatu kugeza ku icumi nibwo amenyo amera y'abantu bakuru ubwo abana amenyo y'abana bayakutse agatangira kumera y'amenyo y'abantu bakuru wa mwana utuye muri ka gace amazi yaho arimo umunyu ngugu mwinshi witwa fluoride ukaba uri mwinshi mu mazi urengeje urugero wa munyu ngugu fluoride uba no mu miti y'amenyo uragenda ukawukwira mu mubiri mu maraso noneho y'amenyo arimo kumera akamera afite amabara ya shokora cyangwa se yirabura rimwe na rimwe n'igihe yerera cyane akera cyangwa akaba umweru cyane bitewe n'urugero rwa ya fluoride mu mazi nabo bantu rero hari igihe babona ukabona amenyo yabo yarashiriye cyangwa se hariho amamesa nyamara iyo ni indwara bita fluorosis yaratewe na fluoride nyinshi cyangwa se umunyu w'iminono yitwa fluoride nyinshi biri mu mazi hari n'abana iyo baborose bamwe na bamwe bamira umuti w'amenyo kuko uryohereye kandi mu miti y'amenyo uwo fluoride biba ibirimo mu rugero ruringaniye ku buryo ituma amenyo akomera ariko wa mwana akayimira nayo ishobora gutuma amenyo ye agashokora n'ubwo buryo bumwe navuga nasobanura ukuntu amenyo ahindura ibara icya mbere ashobora guterwa n'ibiryo tuba twariye amabara bari mu biryo icya kabiri ni ibiryo biba byumiye ku menyo bikabyara ifumbi icya gatatu ni umuntu uba waravukanye ubwo burwayi cyangwa se arimo gukura akaba afite ayo mabara aba ari ku menyo murakoze cyane muganga musobanurira abadukurikiye uburyo amenyo azana amabara atandukanye mbese biriya byo kuzana amabara byaba ari indwara yandura cyangwa si yandura usobanura n'abadukurikiye nimba ari indwara yandura cyangwa yenda biryana nimba umuntu ashobora kuvuga ati yenda amenyo yanjye arahindutse bikazagera bikajya bimurya ntabwo ari indwara yandura ikindi mu by'ukuri ntabwo nabwo ngo biraryana gusa bya biryo biba byumiye ku ryinyo byangiza ishinya cyane kuko bituma ishinya ibyimba inflammation cyangwa ibyo bita gingivitis ikabyimba igatukura ikava amaraso noneho umuntu agasigara yumva ishinya y'imurya cyangwa amenyo atangiye kunyeganyega kuko bibaye byinshi urumva ni bakiteri ziba zirimo ya aside iba nyinshi noneho ikinjiramo imbere iza bakiteri zikinjira mu ishinya zigatangira kuryaryata igufwa noneho umuntu akajya yumva ishinya y'iryaryata ikanava n'amaraso n'ubwo buribwe uburyarya ishinyira kuryaryata mbese ariko ubundi ntabwo izo ngiyo kwandura kw'amenyo byanduza nagira ngo mubwire nk'abadukurikiye ku ndwara y'ibihingikirane kwa kundi usanga umuntu afite amenyo menshi cyane mu kanwa cyangwa yenda amenyo yarataye umurongo aba ari byo basobanurira babashe gusobanukirwa murakoze cyane impingikirane mu by'ukuri ntabwo navuga ngo ni indwara runaka ni imiterere y'umuntu akaba ameze bishobora guterwa n'ibintu byinshi ariko mu bibitera bishobora kuba genetike cyangwa se mu muryango bishobora kuba ku muryango cyangwa se bikava ku mwana batakurikiranye mu gihe cyo gukuka amenyo ntibamukure hakiri kare noneho rya ryinyo ririmo kunyeganyega ntibarikure ahubwo hakamerera na mirinde rya rindi ririmo kumera ribura umwanya rikishakiraho rike ubwo umuntu akagira impingikirane urumva ni ibintu bibiri bishobora kubitera biba mu muryango ngiye kubisobanura impamvu umubyeyi runaka w'umupapa ashobora kugira icyo kibazo cy'impingikirane mu muryango we n'umubyeyi
w'umumama nawe ashobora kugira icyo kibazo noneho umwe muri bo akazaha cya kibazo cy'imigikirane akazakiraga niko navuga wa mwana yavuka akazavuka ameze nka papa we n'urugero rumwe urugero rwa kabiri hari igihe umwana umupapa aba afite amenyo manini umumama afite umusaya muto wa mwana yavuka akavukana amenyo manini ya papa we akavukana wa musaya muto wa mama we murabyumva namwe uko byaba bimeze yamenye manini abura umwanya kuko wa musaya ni muto noneho akamigira imigikirane noneho bishobora kuba opposite umwana ashobora kugira umusaya munini wa papa we akagira utwinyo dutoya nk'utwa mama we noneho agira imyanya hagati y'amenyo inyinya icyo gihe ntabwo aba afite imigikirane noneho aba afite inyinya nyinshi mu kanwa kubera yagize umusaya wa papa we munini agira umusaya wa mama we agira amenyo mato nk'aya mama we ubwo rero bishobora kuba genetic cyangwa bishobora kuba mu muryango kandi umubyeyi yarakurikiranye umwana ariko n'ubundi akazana imigikirane kuko ari mubyo mu muryango ariko nubwo ari mubyo mu muryango umuganga cyangwa iyo aje kwa muganga dushobora kubikosora umwana akagira agakira rwose akagira amenyo meza ari ku murongo ubwo ni uburyo bwa mbere uburyo bwa kabiri umwana ashobora kugira imigikirane ni umubyeyi uba utarakurikiranye umwana mu gihe arimo gukuka cyangwa se wa mwana wabihishe akabihisha ababyeyi ko amenyo arimo kunyeganyega kubera gutinya kujya kwa muganga kuko abana benshi batinya kwa muganga ngo urushinge iki akabihisha cyagiye rero rya ryinyo riranyeganyega rigeje igihe cyo kuvamo niba ari kure rigakomera ubwo irindi ryaza rikabura umwanya rikishakira undi mwanya rikajya ku ruhande ariko abantu badukurikiye ntibagire impungenge kuko ni ibintu dushobora gukosora hakiri kare umuntu akirinda ko yakwishyura amafaranga menshi ya apareye zibikosora nyuma kuko iyo uri mukuru byararangiye kuko tubikosora ko tukuvura twambika amapareye agenda akabikosora yamenya akajya ku murongo ariko ushobora gukurikirana umwana ukamurinda kuzambara yapareye nk'umubyeyi utwumva cyane cyane kuva ku myaka 8 kugeza ku myaka 12 na mbere yaho gato kuko hari abana bakuka mbere cyangwa bamera amenyo mbere ku myaka 7 umubyeyi akamukurikirana kuva ku myaka 7 kugera ku 12 12 nibwo amenyo y'abana yose aba yavuyemo naho ku myaka 6 nibwo amenyo hagati y'itandatu n'irindwi nibwo amenyo y'abana bakuru atangira kumera ubwo rero iyo umubyeyi amukurikiranye akamujyana kwa muganga muganga ushobora kumugira inama y'uko umwana yamera zamenyekiranye ntazazigire abaye mukuru ubwo rero dufite uko tugenda tuyakura icya mbere umuganga yakurira ku gihe cyangwa se akarikura yabibonye noneho yabona nta mwanya uhari akarikura kugira ngo irindi rizamuke noneho no ku bantu bakuru bafite imenyekirane nabyo turabikosora iyo nta mwanya uhari wo kugira ngo yamenye ajye ku murongo neza hari ayo tuvanamo kugira ngo ahe umwanya ayandi ariko iyo yagiye ku murongo neza ntumenya ngo twavanye miriye ko uhita ubona bimeze neza nta kibazo murakoze cyane muganga mutubwiye byinshi ku bijyanye n'amenyo mwatubwiye indwara yo gutoboka kw'amenyo mutubwira indwara y'amenyo azana ububobi mutubwiye n'uburyo umuntu ashobora kuzana ibihingi cyane n'uburyo yabyirinda tugana ku musozo nabwira n'abadukurikiye uburyo babungabunga amenyo yabo rusange yaba n'ababyeyi badukurikiye uburyo bashobora gufata neza amenyo y'abana babo cyangwa n'abandi bantu bafite n'ikibazo mukagira inama bafite ikibazo cy'indwara y'amenyo noneho mukagira n'inama ku bantu batafite icyo kibazo cy'indwara y'amenyo murakoze cyane indwara zo mu kanwa ni nyinshi no kuzirinda nabwo uburyo bwo kuzirinda usanga ari bumwe nk'izo twarebeye hamwe muri kino kiganiro harimo karidantere cyangwa se kubora kw'amenyo cyangwa se kuzana urubobi ku menyo cyangwa ifumbi amenyo akandura cyangwa se kugira umwuka utari mwiza uva mu kanwa n'izindi umuntu uwo ari we wese ashobora kuzirinda agiriye isuku neza mu kanwa ke
nuvuga ko kwirinda indwara zo mu kanwa ni ukugirira isuku mu kanwa. Umuntu akoza amenyo ye nibuze kabiri ku munsi mu gitondo na mbere yo kuryama cyane cyane. Bishobotse na saa sita nyuma yo kurya yajya abikora. Adafite uburoso akinyuguza n'amazi menshi kugira ngo bya biryo bitaguma mu kanwa. Ikindi akanywa n'amazi menshi ku munsi. Ya mazi arafasha umuntu aba yanyweye kuko bituma amacandwe atamatira ngo atume ibiryo bifata ku mukanwa cyane, ahubwo amacandwe nayo yoza nko mu kanwa niko navuga. Ikindi mu buryo bwo koza rero amenyo yacu neza, hari ababikora uburyo babyumva kuko hari ababikora neza, hari n'ababikora nabi. Ababikora neza gukomereza ko ni ugushaka uburoso bworoshye budakomeye, warangiza ugakoresha umuti w'amenyo mwiza ukoreye ubushakashatsi ufite ubuziranenge utararengeje igihe. Noneho hari n'utugozi umuntu akoresha adufite umuntu yogesha hagati y'amenyo ukagakoresha nako noneho no hagati y'amenyo koga. Ariko ikirutaho na nyuma y'ibyo byose yo gufata neza mu kanwa, biba byiza gusura umuganga w'amenyo nubwo utaba urwaye nibuze kabiri mu mwaka buri mezi atandatu, akakurebera gusa akakugira inama akakwereka uburyo bwiza bwo koza amenyo yawe neza, akanakurangira uburoso bwiza cyangwa imiti wakoresha bitewe n'amenyo waba ufite. Muri makeya kugira neza isuku mu kanwa kacu birinda indwara nyinshi zo mu kanwa twaganiriye. Hano amarembo arakinguye kubera ibintu byinshi muri gusangiza abadukurikira ibyo babungabunga ubuzima bwabo, tuzongera tubatumire. Nta kibazo rwose, nk'abaganga twiteguye gufasha abantu bose batugana n'abatwumva. Dushimiye Dr. Michel kuri byinshi amaze kutugezaho n'inama amaze kutugira kugira ngo turusheho kugira ubuzima buzima. Dushimiye Bakunda Gusenga Joseph Patrick wadufashije ku buhanga bw'amashusho. Reka namwe tubashimire abari badukurikira aho mu kiganiro ubuzima buzima cy'ubutaha.